Nabo kuri bizeye détail y'abafana. Yego. Iberi amafaranga nangahe? Kuko jyewe iriya stade ya KMC ngenda yizi, iriya stade ya Ingana na KMC. Nyamirambo, ingana na Rayon Kigali Sport. Pele. Iki Cyangwa Kigali niyo ntoya? Kigali Pele nini sha. Oya, ni Stade gatoya. ntoya. Iriya stade hagiye amabisi byibuze ane, atanu ya Rayon Sport. Amabisi manini. Manini. Ajyamo nk'abantu 60. Yakuze iriya stade. Nibyo na Rayon Sport yababwiye abafana. Ane, Ibabwira ko- atanu hariya bakuzura, nibyo Ibabwira navugaga rero. Byaba ari nka bya bindi ngo ugenini kama Ni nyumbani. ukuvuga ngo niba hari ikintu cyakanga wenda Singida, nubwo nabonye bagerageza kurwana nacyo, nacyo nakigarukaho. Singida mu minota ya mbere bakina barabanje bashaka uburyo biyambura kuba bari hanze. Ni ukuvuga ngo nk'iminota nk'10 ya mbere bari bamaze kwereka abafana ba Rayon Sport ko nta kibazo gihari kuba bari hanze, bameze nk'abari gukinira mu rugo, kubera ko barushaga Rayon Sport cyane. Ariko nyine icyo gihe bari gutakaza imbaraga. Bongeye rero abafana ba Rayon Sport bakaba bari kumwe nayo, noneho byiyongereho muri Tanzania. Ibaze kuri gukina n'ikipe iri mu rugo iwayo ariko uyirusha abafana. Ngira ngo ni ikintu gikomeye cyane. Ni n'ubutumwa bwiza abafana ba Rayon Sport baba bahaye abakinnyi, kuko n'umukinnyi akina avuga ngo uyu mufana kweri waturutse i Kigali agafata itike ye, akishyura bisi, agakora urugendo rw'amasaha amugeza muri Tanzania, reka nanjye ngerageze mushimishe ave muri Tanzania yishimye. Kandi Abakinnyi barabitekereza bagiye cyane. ari benshi, bagira n'izindi support. Abarundi benshi baba muri Tanzania baza gufana, abakinnyi benshi b'Abarundi bakina muri Rayon n'Abanyarwanda bakorera muri Tanzania. N'abafana ba Yanga, hari uburyo ubona Yanga yihuza na Aka Rayon. ka Singida kaba Banga Singida kinjiramo. cyane. Abafana ba Yanga na za Simba baza bagashyigikira Rayon. Rayon Sport rero iravuga ko umufana wifuza guherekeza Rayon Sport i Dar es Salaam Arasabwa mu gihugu iki? cya Tanzania, Arasabwa iki? Ndashaka abareba bajya Tanzania. Arasabwa amafaranga y'urugendo 50,000. 50 ku bareba ari make pe, abari Ayo ni amafaranga. uburyo nabonye birekura bakeneye intsinzi ni 50,000 akiyandikisha. Icyo bagomba kumenya ruvuyanga ni uko kwiyandikisha birarangira uyu munsi. Uyu munsi ni D-Day, deadline day. Ariko Nibwo rero biza kurangira. Match ni kuwa gatandatu. Match ni kuwa gatandatu, ariko bazaguruka. Rayon Sport ikipe izaguruka ejo saa 5:15, ikipe. Zo ku manywa. Zo ku manywa, za mu gitondo nibwo baza guhaguruka. Hanyuma ubwo abafana barashaka ko bizagera byibura kuwa kane baramaze gukora coordination zose z'uburyo bagomba kugenda. Zo kugenda. Bakaba bafite Ko byibuze amafaranga. hariya ni iminsi 2. Kubera ko nyine bagomba gupanga kuvuga bati abafana biyandikishije wenda n'urugero n'abafana 300, 300 dukeneye bisi zingahe, niba ari 15, bakabicoordonna neza ku buryo bigera kuwa kane urugendo ruri tayari, bagahaguruka. Niyo mpamvu bavuga ngo rero mufana ufite gahunda yo guherekeza Rayon Sport, umunsi wo kwiyandikisha wa nyuma n'uyu, ugafata 50,000 abareba byawe biyandikisha. ukabyishyura. Barategura amabisi meza cyane, ndabona Oya, ngo bashyiramo ameze n'amabisi neza. abatwara. Araryoshye. Bisi ziryoshye kabisa, nziza, Hari amakuru ndende, zimeze zirimo amakuru comfort. ufite aho bamaze kwiyandikisha? Ntabwo baratwaupdatinga. Abareba biyandikisha. Ntabwo baratubwira ko bamaze kwiyandikisha, ariko Matici Abareyo, reka aratubwira. nkubwire akantu gakomeye. Ni gute utaherekeza ekipe? Bashimire cyane uwitwa Paul Muvunyi. Mzee Paul Muvunyi. Muzee Paul Muvunyi ni umugabo wo gushimirwa cyane. Yavuze ati umurindi w'Abareyo ni Presidento. igitego cya Rayon. Perezida w'icyubahiro. Umurindi w'Abareyo ni umukinnyi wa 12 wa Rayon, mu gihe adversaire twabyumvise ko azafite 11. Gerageza nawe uzaba uri umwe mu mukinnyi wa 12. Itike yari 102,000. Muri rusange itike yose, icyo byasabwaga ku rugendo rwo kugenda bisi ya kugaruka. Senkani kujyana Uri kumva? ikanakugarura. Oya, urugendo rwari 102,000. 102,000, baravuga bati n'ibyo bibiri kuri 50 ni mubyihorere, mwebwe mwishyura itike y'50,000. Bivuga ngo arenga kimwe cya kabiri ho gato mwenyewe iri presidento w'ibihe byose Paul Muvunyi aravuga ati ngenda. Ndayatanga. Ubwo fan clubs icyo batumva ni iki? Niba fan clubs bajya bacontributinga bakagira miliyoni 25 bahagura umukinnyi, ubwo ibibananiye ni ukujya Dar es Ubundi buri Salaam fan kugura club Byabananiye. buri Ntabwo byabananira. Fan club wenda ni mu minsi y'akazi yagatanze byibura 10 bayihagarariye. Byibuze 10. Hanyuma niba rero- uri fan club ukaba wumva wariteretse Ballon d'Or yawe, I mean banderole yawe tutazayibona hakurya Tanzania, ngo nawe nyine tuzavuga ati rwose ntabwo uri fan club ifatika. Ubwo kwiyandikisha bwa nyuma n'uyu munsi. Uretse ibyo 50,000 rero, icyo umufana asabwa mu gihe amaze kubona 50,000, agomba kuba afite pasiporo cyangwa se laissez-passer Ibyo kugira ngo nyine yambuke ajya mu gihugu cya Tanzania. Tanzania ntabwo ari indangamuntu. Akaba afite yellow fever vaccination certificate. Rwose akaba ni amafaranga make yarakingiwe cyane. Fièvre jaune. Wishyura ku irembo, Abantu benshi ukagenda bakagukingira. Ibyo ntabwo Abantu bigoye. benshi baba bazifite. Hanyuma ku bashaka kwiyandikisha rero bahamagara Matici. Matici. Urumva? Mwenyewe Matici. Shimimana Tanga nimero ye, Emmanuel. tanga nimero ya Matici. Shimimana Emmanuel. 078 Bwana Emmanuel. Ehe. 67 79 501, Emmanuel Matici. Nshimiyimana Emmanuel, Chelsea. Zeru Matici. karindwi umunani. Nimero nshaka bareba bayandika neza. 078 67 79 501. Ku muntu ushaka kwiyandikisha avugane na Matici. Ariko kandi ushobora no kwiyandikisha ukanze ka kanyenyeri ka Rayon, urumva, 182 *8*1*, ya kode yabo ya 03772#, handitseho Rayon Sport, ukiyandikisha, ugahita ubwira Matici uti: "Niyandikishije, amazina yanjye naya." Abareye Shyira ku rutonde mwiyandike. rw'abajyayo.